Ni bendera ry'igihugu cyanjye kumenya gusobanukirwa iby'umusaraba ni agakiza agakiza gahishwe mu murimo w'umusaraba aho utahuye wese avumbura ko nta kindi cyashingiweho gukiza isi ni urukundo rwigaragaje mu murimo wose wa Yesu bivuka gupfa kuzuka kuzamuka no kwicara mu ijuru mu buryo bw'umwuka aho niho byose bizingiye turi kubona ururimi rw'abigishijwe muri Yesaya igice cya 50 umurongo wa 4 Yesaya avuga ikintu gikomeye avuga ngo Imana umwami Imana impaye ururimi rw'abigishijwe kugira ngo umenye gukomeresha urushye amagambo now twabivuzeho nshaka nanone kubiheraho kugira ngo nerekane indi mirongo hepfo igaragaza ururimi rw'abigishijwe nasobanuye ko kugira ururimi rw'abigishijwe ni ngombwa kuri buri muntu wese kuko icyambere avuga ngo ni ugukomeresha urushya amagambo hano ni ibintu bisobanutse bitwereka ngo ese ururimi rwawe n'ururimi rw'abigishijwe cyangwa ni ururimi rudafite amakuru ko rugomba kwigishwa kugira ngo rube rurekure ibikwiye kurekurwa. Nabonye abantu benshi batitaho, nabonye abantu benshi batazi icyo bivuze, nabonye abantu benshi n'uyu munsi mbona abantu benshi bizanira akaga mu buzima bwabo kubwo gukoresha ururimi rwabo nawe. No mu buryo busanzwe urabizi ko ari amagambo ubwayo ahanwa n'ibyaha, ahinduka ibyaha, bihanwa n'ibihugu n'amategeko yabo, gusebanya, you know ibintu nk'ibyo. Hari ikintu kidasanzwe ku rurimi. Okay, mbwire ibintu. Niyo utekereje ibintu tuzi ku isi, hari umuntu wakwigishije, hari umuntu wanditse, hari umuntu wavuze, hari umuntu wakumenyesheje ibi. Ubuzima bw'abantu bubakiye ku rurimi n'uwababwiye n'uwabaganije. Hari umuntu uri kukubwira nonaha, hari umuntu wakubwiye mu myaka yashize, ababyeyi bakubwiye, hari inshuti zakubwiye, ariko hari n'abantu bakubwiye nabi. So nutekereza ururimi, tekereza iyo ururimi ruza kuba rukoreshwa neza. Uburyo isi yose yazamo igisubizo kimwe. Twese tuvuga ururimi rumwe. Hari abantu bangiritse babeshwe babwirwa amagambo kubera icyo ururimi rwababwiye bagenda bakora ibyo babwiwe bibazanira ibyago bihoraho ururimi. Hari abantu bagendeye ku rurimi rw'ibyavuzwe barangije bararakara bakora amahano bitewe n'iki n'ururimi. Hari abantu bandi benshi bakomeze gusufura no gupfa n'uyu munsi bazira ururimi. You see? Ururimi ni ikintu gikomeye cyane kubera ko rufite ububasha bwo gusenya. Kwa naratubwira ngo umwami Imana impaye ururimi rw'abigishwa kugira ngo menye gukomeresha urushya amagambo. Nawe bivuga ngo niba ururimi rwanjye rutigishijwe umuntu woroshye urushye nzamukorera iki? Aho se nzamuhuhura? Aho se nzamuhitana? Aho se nzamwica kurushaho? Aho se nzamurushya kurushaho? Aravuga ngo Uwiteka yampaye ururimi rw'abigishijwe.
intego ye kwari ukugira ngo n'abarushye bakomere. Ururimi rukomeza urushye, rukomeza urushye, kandi bivuze ngo nawe ubwawe iyo uri urushye, ikintu cyagukurayo cyagukomeza n'ibyo ugiye kwibwira, n'ibyo ugiye kwivugaho, n'ibyo ugiye kwiyemezaho, n'ibyo ugiye guhamya kuri wowe. Mwami Imana yamara ururimi rwabigishijwe. Bakundwa, ni twese duhamagarirwa kugira ururimi rwigishijwe. Kuko niba nta rurimi rwabigishwa, hari abantu bavuga recklessly, batitaye ku ngaruka z'ibyo bavuze, nyamara kandi nta kipfubusa ngo kigende gutyo, gusa uko byagenda kose kigira ingaruka zimwe cyangwa izindi. Ururimi ni ikintu gikomeye. Yesaya aravuga, n'ukuri ndashima Imana kuko yampaye ururimi rwabigishijwe. Nanjye sinari mbizi, sinarizi ingaruka n'imbaraga z'ururimi rutigishijwe, ariko kandi sinarizi n'ingaruka n'imbaraga z'ururimi rwigishijwe. Ururimi rwigishijwe rutanga umusaruro w'akataraboneka. Ururimi rutigishijwe rusenya ku rwego rw'akataraboneka. Ariko byose n'ubundi biragaruka ku ngingo yitwa ururimi. Naravuga ngo kandi ururimi nkoresha iyo mvuze, nakoresha ururimi rw'akataraboneka, rwigishijwe, bizasaba n'amatwi ko yigishwa, kuko ururimi rutigishijwe rugendana rwumvwa n'amatwi atigishijwe, ni nako n'amatwi yigishijwe agendana n'ururimi rwigishijwe. Uvuga ngo uko ururimi rwe rwigishwa n'amatwi arigishwa kugira ngo bijyanirane. Zimamvu, umuntu navuga urupfu, amatwi yawe yigishijwe ntazarwemera, ariko umuntu kuko atigishijwe, umuntu navuga urupfu uzemeranya nawe. So hano aravuga ngo ikangura ugutwi kwanjye kumva nk'abantu bigishijwe. So birasa nk'aho hari abantu bigishwe, hari uburyo bumva ibintu, abantu bigishwa hari uburyo basobanukirwamo ibintu, abantu bigishwa hari uburyo bainterpretamo ibintu, basobanuramo ubuzima bishingiye kuko bigishijwe. Ese bishingiye ko bigishijwe. Niba tugiye kubona ubuzima bwihariye, ni uburyo bwitwa kwigisha ururimi rwacu. Iyo urebye ku murongo wa gatanu, n'icyo gice cya 50 Yesaya, aravuga ngo umwami Imana inzibuye ugutwi, abisubiyemo ngo sinaba ikigande nkumindukire nsubira inyuma. So mu yandi magambo, igituma mpinduka ikigande nkasubira inyuma ni ukubera ko nafite ugutwi kwazibuwe ngo kubo kwabigishijwe. Kubw'ibyo, ibintu numva ni ibintu by'abantu batigishijwe binsubiza inyuma. N'ayo magambo ubwayo nyatega amatwi, nkayaha agaciro, nkayahobera, nkayemera, maze akanyica akansubiza inyuma. Impamvu ntasubira inyuma ni ukubera ko mfite ururimi rwabigishwe n'ugutwi kwabigishijwe, ku buryo bivuzwe bigomba kuza mu muyoboro wabigishijwe. Iyo bitari muri uwo muyoboro, ndabirejeta, ndabijugunya. Kubw'ibyo, nkagumana ikintu cyonyine kinzamura kitansubiza inyuma. Ni umwanditsi Yesaya ari kuduhishurira, ibintu bikomeye, kubera urwo rwego ndimo, kubera nawe nashyizwe. Arakomeza ku murongo wa gatandatu ngo abakubita n'abategeye umugongo, ngo n'imisaya nyitegera abamfura uruziga. Gufura uruziga, ni ubwanwa. So abakubita n'abategeye umugongo n'imisaya nyitegera abamfura uruziga, kandi mu maso hanjye sinahahisha gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe. By the way, ibi bintu turi gusoma ni ubuhanuzi bwa Yesaya, nanone bugaruka kuri Kristo Yesu, kuko duhita tubonamo shift hano, yuko hari ibintu byabaye kuri Yesu. Bamfuye uruziga,
ava maraso bamukubise mu mugongo uko yagombaga kuva maraso ahantu hatandukanye hagera nko kuri harindwe ngo nanone ibisohoze ibyo ibitambo byakorwaga byatambwaga mu isezerano rya kera by'uburyo burindwe. So abakubita nabategeye umugongo, so hano ni hamwe mu cyanditso cyerekana ko hari umugongo wakubiswe kugira ngo havemo amaraso n'imisaya, nuko ngo uko nyitegera abamfura uruziga. Okay, kandi mu maso hanjye sinahisha no mu maso he. Alright, so ari kutwereka ahantu hatandukanye havuye amaraso, mu biganza, mu birenge, mu mutwe, aho hose ari gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe. Murabizi igihe Yesu bamuciraga amacandwe, so ari kwerekana nanone hano Kristo Yesu. Mwibuka ubuhanuzi bwa Yesaya, biratangaje ari ikintu yavugaga. Yesaya yerekanaga mu buryo budasanzwe akavuga mu Isiraheli, ariko akerekana agakiza ka Isirayeli, ku Isirayeli nayo nubwo izatwara nk'abanyagano bazakira, ariko ko hari ikintu kimbitse kirimo. Aravuga ati ibirenze kuzagaruka muvuye Babuloni, ndashaka ntangaza iby'agakiza, noneho ko umukiza uzadukiza by'ukuri. Ni ukuvuga ngo nubwo mwava muri Yerusale, mwava muri Babuloni mukagaruka, ntabwo bivuze ko muzaba mukize by'iteka. Hari umukiza uzaza uzabakiza by'iteka. So ni muri ubwo buryo nubwo batangiraga berekana ibyago bizabaza, ariko berekanaga agakiza none, ariko ultimate salvation, agakiza kahebuje byose ko kazaboneka Yesu Kristo naza. Nibyo rero tubona. So hano rero ari kwerekana ubanuzi bwa Kristo Yesu uburyo azakubitwa, uburyo azagirirwa nabi, ariko nanone ari kuvuga ngo ururimi rw'abigishijwe nanone Yesu na wararufite. Arivuga ko Yesu afite ururimi rw'abigishijwe, ntabwo avuga ibibonetse byose, yavugaga nk'umuntu ufite ururimi rw'abigishijwe. Ngo done none icyo avuga umuntu wigishijwe avuga ate? Ndakwa kubiswe, haciye amacandwe, ntakorewe ibi bintu, ubundi yarakwiye kuvuga ate? Yarakwiye kuvuma gatuka kamera nkayo bagatuka umunsi yavutse, hakagira ibi nabiri, akagira ibyo asenya muri ubwo buryo. Nyamara si byo tubona hano. Umurongo wa karindwi aravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara. Urwo ni urugero rw'ururimi rw'abigishwe, hagati mu kuba baramupfuye uruziga, hagati mu kuba atarabishe mu maso he, hagati mu kuba yarabategeye umugongo bakawukubita. Muri make ari kwerekana ngo umuntu ufite ururimi rw'abigishijwe, reka tuvuga ari guca mu bintu bitamworoheye cyangwa bikomeye cyangwa bisa nabi, hari uburyo avuga. Ntabwo avuga akurikije ikibi iri kuba biri kuvuga, ntabwo avuga akurikije ibijya mbere bihari, avuga akurikije ukwigishwa kuri uru rugo runimi ruvuga ibinyuranye cyane, ibinyuranye cyane n'undi muntu wese usanzwe utarigishijwe. Sinzi niba ubibona. Murebuka Yona Yobu ahindura uko yavugaga, Yona uko yasengaga, aba bose batangiye kwigishwa. Iyo wigishijwe uvuga differently, uvuga bitandukanye, kandi nibwo habibi ibi agakiza, kwa agakiza nakazanwa n'ururimi cyangwa hakaza urupfu. Si mpamvu ari byiza rero kubona ururimi rw'abigisho ni ukugira ngo no muri ibyo bihuvuga ibikwiriye bihindura ibiriho bizana ibindi bizima byitwa agakiza. Muri urwo rwego yaravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara. So yari abizi ko umwami Imana azakora iki? Azamutabara. Ngo nicyo gituma nkomera, sibyo? Nicyo gituma nkomera mu maso hanjye akamera nk'urutare. Ubundi yarakuye kuvuga ati yo ati bankojeje isoni, ko hano aravuga ngo hanjye sinahisha gukorwa n'isoni no gucirwa amacandwe. Umuntu waciriwe amacandwe udakwiye gukorwa n'isoni kuko ari rubanda yakubiswe yagiriwe nabi, ariko aravuga ati reka njyewe hari ikindi nzi, kuko umwami Imana azantabara. Urumva icyo kintu ni ururimi rw'abigishijwe. Kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Dutangiye kubona imvugo z'abantu bigishijwe mu mwanya wo kuvuga ibibazo, mu mwanya wo kuvuga akaga, rivuga kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Nari nkwiye kumwara ariko ntabwo ndi mu mwari. Ururimi rw'abigishwa nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare. Simeze nk'abantu, simeze meze nk'urutare. My God, kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Ururimi rw'abake rwabigishijwe, ururimi rw'abigishwa. Sinzi niba uri gusobanukirwa icyo Yesaya yari amavuga. Ni ibi ngibi yari amatwigisha. Shalom shalom.
Shall we see your sin? Yeah, we'll be temo.